kumva ariko uyu mugabo yabaye atera nkora mu masafari simba mari kandi nsigaye nkukiye yeko biki wasanga abana nantubura bagutuburira he uziko kwa kagoma tutajya tubyara abana hari umugabo urasanga mu rugo uyu munsi managiye isafari umenya umwana y'ibyago bijyana mu rugo mbabarira ntago ari uwawe n'uwandeze unyeka amababa se gute reka dukemure ikibazo duhiga papa nari none ubu yabijyanye he Boneza Mary ese ko numva uvugira hejuru wahagira wo awe none se ntahagira reba igena yaranzangurukira umudugudu ndi kumuhiga Boneza Mary nagifashe cya kiromba cya kirara ngo ni papa mwamubonye Imana ishima nanjye none ndi kumwe n'umuyobozi yarambwiye ko agiye kubidufashamo kanze nguhereze isomo n'ikindi gihe utazongera kugira ute muvane mu bajura mujyane mu bamarayika yashyiramo impuhwe rwose mubyeyi ajye mu ijuru utari imana nk'abandi afande nzagura ibindi bintu rwose ako afande siko gutera inda bivuna nubwo yanyibye ariko ibintu nibyanjye kandi nzagura ibindi ariko wimegura rwose none bisobanuye yuko ngomba kumureka reka mbanze mu ndamwihanira ushya ntabwo byakunda twahereye ari amafaranga tuyatanga mu bantu sibyo manuka neza uri kumwe n'ubutaka ariko se reba uriya mupfumu igihe heratugirira amafaranga ubwo rero nkubwira ikintu buracyanashegeje nagiye kuna mbona bita kubyigize gutya urenese ngiye ngira ubwoba ahubwo ngiye nagize ngo inzoki zirimo ziramura gira gutya yikwepesha ukuntu ramupfumu ntatubeshye araturiye ariya amafaranga no kuri kwimana ari amafaranga yaririye ako umuntu arakubeshya ngo azaguha inzu we ntabonye afite yihe hasi se biraye bibazo bya papi buriya bizagira nawe reba igihe twahereye mu by'ukuri buriya mupfumu wawe byibuze yaza kuba hari ikintu adufasha amafaranga agiye kudushiramo nukuri si inyambara nta kintu na kimwe nukuri kwimana uhora buri munsi tujya mu bapfumu ngo tugiye ngo kuraguriza uriya mwana ndahakingura dore ndabona atanahari nta rufunguzo mfite kose uki utagendana urufunguzo nyine urufunguzo ngemba narumuhaye kuko urundi rumwe rwaratakaye ari ukurwanya ndugendana kuri kontake y'imodoka kuko nta kundi nyine ihangane mugabo mwiza nase twagira gute ihangane nyine nta kundi wasanga yanasinziriye harimo imbere ntawamenya papi ngaho da kwino urebe ibi ni ibiki none se ushaka kumbwira ko ibintu byose yabimaze yababa we ari narakubwiye wa mugore none se wambwiye iki ibintu byapfa kubigiramo uruhare ibiki se ariko njye buri abagabo mwaranyoye iyo ibyago bije ibintu mubihereza abagore icyambero cyo iki kwa kagoma nta bisambo tubyara urumva mani cye ntago nagurisha imizigo ngo ubufaranga bw'ubufakine mani ngiye natayitaye mu yanjye ari kuba nagiye ku bindi biraka nkabona ibicwa bifatika mani mani wajyumba bari ukareka guta umutwe wakintu niba ngiye nkuhaye umusini uri kumva umusini abantu bawukoreye mu iki gitondo ni bangahe noneho ugiye we mfite ikibazo uri kumva mfite ikibazo kimwe gikomeye cyane ibaza ukuntu ndi bujye imbere y'umubyeyi nkamubwira ngo DVD flat niki ngo nabitwaye wakintu siko wasaze wumva icyo gihe wakagombye kureba undi muntu ubigufashamo ngewe umwanya wanjye minota 30 yanjye minota 30 yanjye ntabwo nta nubwo nanakuriye cyane niba nkuhaye bumbise nkane mu rugo uri kumva sinakongera no gusunutsa nta nubwo nanahatinyuka kumva wakintu nanjye umenya ko haba harimo risk nanjye bamfashe n'ingiye gufashije kubigurisha ngese ngiye ntago bantamo iki ngiye bahita badufatanya twese nguwe barakubaza twabaye ibisambo cyarangisha amafaranga wayabonye weho amafaranga wayabonye utangiye kumbwira ngaho none hanga Mary wawe ageze hano turi kumwe byago byose biraza ibibazo twahura nabyo ukahita ubingerekaho jewe narakubwiye ntese wambwiye ibi nakubwira kurera papi neza uranga kumva nanze kumva ariko uyu mugabo yabaye atera nkora mu masafari simba mari kandi nsigaye nkukiye yeko biki wasanga abana nantubura bagutuburira he uziko kwa kagoma tutajya tubyara abana hari umugabo urasanga mu rugo uyu munsi managiye isafari umenya umwana y'ibyago bijyana mu rugo mbabarira ntago ari uwawe n'uwandeze
unyeka amababa se gute reka dukemure ikibazo duhiga papa nari none ubiyabijyanye he ndabizi se ndakubaza wowe cyangwa yagiye kugura bya bitabi byabo ibyo se ndabizi ibyo nibyo tugomba kwifata ngo ibintu byose ubingerekeho reka niwo buri hamwe nawe buri gihe cyose wowe ntabwo bisa ntabwo wamubyaye nanye uyu munsi ibyanjye nawe turahindura iminyaga ntacyo nanjye ndahari urumva yaragushatse ntabwo wanshatse ariko byo uratangiye amatiku yawe uretse nkwereke ko byose bishoboka reka mbanza ngo urajya hehe ndakubwa ngo ururugi ahantu nagara aho wenyine ahantu narahasezera wumva ntabwo mbyemera ariko ibiki uzagaragaza papa we nintabona ibiki aho yagurishije birabira ibiki nintabona aho yagurishije birabira kingura hano mvana yinjira ntabwo kwakagoma byari bisanzwe uzabaza byamaze akose mane reba nukuri umve kuntu nakwemera wakintu byutse nkutamo umusini w'iki gitondo n'iki none utangiye kwisaza aho ngaho ubuse ari nge nawe urahangana n'ibindi bibazo birenze niba ariko nanjye ibibazo biba biri bungereho mane akashaho wageze uri iki dore umva rero nkurabure mane uri kenge nanjye ndiyindi yewe sana urukende je kwitamo ibibaba n'ubundi wageze yaho ugako karabaki kwifiremo n'iki wakiwe aho ngaho niho nashaka byamubwira njyewe uyu munsi ntabwo ndyama ncishwa ahangaha ibiki se ariko ntukajya umbwira ngo nincishwa ahangaha ariko ntabwo ndi umuntu ariko buri munsi buri munsi uranoteza kubera iki ntabwo uriya mwana twamubyaranye uyu munsi nintabona ibyanjye byatwawe ntabwo biri none se njye n'ingibo bitwe ntabwo twe twagiye gupfumaguza twajyanye twembi kandi basanga babigurishije muri bya bintu ariko abagore twaranarushye ibi byose biri ku mutwe wanjye reka nkwereke rero kure tujye kubigenza genda ujye gushaka ubuyobozi ujye gushaka mudugudu ndagiye ariko nawe uca hari ujya kumushaka nanjye nce hano ngiye mu buyobozi yagiye muri bya birara banywa na bya bitanu reka nkubwire njyewe uzongera kuntoteza kubera abana twibyaranye ntuzongera kumbyaza n'umwana n'umwe reka nkubwire ntuzongera kuntera indinda cyamba ndoga akagoma uyu munsi n'ukuri uzongera kuntera indinda njye tuzabira nakubwiye ndaheka akagoma areba nka nyina wabisuha ko noneho ukuntu usigaye usa ndasute ndasute usa neza rwose ntabwo ari cyane urabona byaranje ese ubu ntabwo bigutera isoni niba ubona ukundana na Afande isoni z'iki ntabwo aba ari byiza byiza gute ubona abandi bana babakwamisha njye nkaba natari nakwama njye burya muramubwira uve mu bintu urimo kuko mba ndi kubona abwe ntabwo ugusha ku ntego uhora umbeshya umbwira ngo ejo wundi ngo icyumweru gitaha ngo urabona ngo akazi ngo nakubwira ngo akazi nyine nkabona ariko ubundi ujya umenya ko ndi Afande none ubona akazi mba mfite ibyo mba ndimo nta kamaro biba bimfitiye Umeze bite se papa papi? Amakuru yawe? Umeze. Nta papa mboneye? Papi. Uduhuriye hariya hirya ari kumwe. Yari kumwe nande se? Yari kumwe na Situba ntibararenga nawe hirya mu ikoro. Ariko akagoma narohanaro ubu ari kumwe na byabirara. Baje. Ariko nibwo bakigenda. Ari kumwe n'umuntu w'amarasta hirya. Reka nkurikirane ko mubona. Ndi burya muramubwira ngo gukundana nanjye haba harimo ikibazo kubera ko n'umuntu rero ntabwo wakwiye kugira ute Mfite ikibazo umwana yanyibye umwana yaratunaniye umwana yagiye mu nzu ibintu byose yabimazemo none umugabo nawe yanyihakanye yavuze ngo namuzana ngo aranyirukana none safa uramfashe iki ufite umwana wakunaniye yego y'ibyo bintu byose nta kintu na kimwe yasize mu nzu nashuje ipe yagitwaye sheri mva mubwire turi buze kuvugana kuri telefone ku mugoroba sibyo reka ndebe ukuntu nafashe uyu mubyeyi kuko urabona mba ndi no mu kazi sibyo ni ukuri birangiye ndibira wallahi nibumbye ngo usireba mungu tugeze ahangaha sibyo iyo mingazi ko buri kumbwira nabari ari kuyibona niki wakira urabaza badiramani barakigira bakabanza bakaneka neza amani makushi ngo nyateho uri kumva nje kwirebera icyana wakintu nje kwirebera icyana dore amata y'imari no kunci reka dukwame gatoya
mutegereze iminota nk'iyo reka tugwira. Reba utangiye kunwanisha ahangaha wa kintu ubwo urabona byavamo. Usize ko wari ugiye gutora mu nzira man. Mutegereze nyese n'inyenze curuza. Ujye ubimbwira uri seriye wa kintu. Ujye ubiniga man. None se nyine sindiniga n'ubundi wowe utazi n'iki byose ibintu uri kumbwira. Tuza wagize ku muyobozi nakoze ndagufasha. Afa reka nkubwire. So umwana wanyu koko mwuka byaramwe. Umva nkubwire rero. Ndakumva. None umwana wanyu hari inzego zishinzwe umutekano mwigize mu mushyanaho. Bose twagiyeyo. Mwagiye kwa mutwara sibo, tugera kwa mudugudu, tugera ku zindi nzego. No ku karere se mwagiye. Bose twageze no ku mupfumu twagezeyo. Umurenge se mwagiye bababwira ngo baratubwira ngo nta kindi kintu badufasha gukeka nitumufata tukamwizanira. Bapuzi ko wanze nani ako viye unahase Wabona ugiye kuneza. Zamamagara nyakosha. Oya viye mbabarira rwose nuneze mere yanicapye. Viye mbabarira rwose nuneze mere kuko yatanyacho mbabarira. Aho none ngize Imana ndakubonye Afa tugira icyo dufasha nukuri. Okay. Nzi ikintu cyo kugufasha. Uwo mwana wanyu ugiye kumuzana. Yego Afa. Numunzana ndamucishaho akanyafu kandi urasanga kuri ofisi. Yego Afa. Birakunda? Ndakumva. Cyangwa ngufashe. Ndabona papa amamagaye Afa. Reka mbanza mwitabe. Allo. Uneza mere. Ese ko numvugira hejuru wahagiraho. None se ntahagira. Rabigena yaranzangurukira umudugudu ndi kumuhiga. Uneza mere. Nagifashe cya kiromba cya kirara ngo ni papa. Mwamubonye? Imana ishima. Nanjye none ndi kumwe n'umuyobozi. Yarambwiye ko agiye kubidufashamo. None muri hehe? Wibibwira mere. Usange hano mu ikorosi. Wibibwira mere. So kiri kumwe n'abayobozi. Waretse kubibwira mere. Imana kwihitira bakafunga. Ntago mwamuzana ku biro. Afande arambwiye ngo ngwino ngo duhure hirya ngo ku biro. Mumuzane mumukomeze. Mumukomeze. Yego. Reka Afa. A few moments later. Happy birthday kanza kwicira. Kurwana ubinyene. Jewe nzakwicira bafunga. Mbabarire Ukaturana n'iki? Aha bonya kwaraje sha. Ubiye wawa. None dore mere. Papi rabije wahere ungendeshereza. Papi. Cyane. Niko. Ni wowe wigize wadanjana muri umudugudu. Wananiye? Wananira. Wananira. Niko se ko ushaka kunyica umwana. Utonde. Uyise wo mwavugaga w'igisambo wananiranye hanga. Mumbabarire ndabasaba imbabazi. Mumbabarire Bagiye kumuha akanyafu. Mumbabarire ndabasaba imbabazi nuko ntabwo nzongera nuko. Papi baguhane. Mumbabarire nuko. Ibikari kureka bamuhane. Mumbabarire naho nzongera ngewe Imana ni iki? Ziba. Uratinya ukavuga kunde ushaka kunyicira umwana se wowe. Kunde ushaka kunyicira wowe. Kunde ushaka Tuza mubyeyi. Tuza. None Ngendagira ngo umwana y'umwana n'ikindi gihe atazongera kugira ngo azine ibibazo ateza abaturage. Ntabwo nzongera. Baba ari ababyeyi. Nzongera mumbabarire. N'abaturage muri rusange. Kanze nguhereze isomo n'ikindi gihe utazongera kugira ute? Ceceke mwese. Twavuganye nagaribi. Ukambanze mu muvamo. Ndagira ngo uyu mwana wanyu mbanze muhereze isomo. Muvane mu bajura mujyane mu bamarayika. Yashiramo impuhwe rwose mubyeyi. Ajye mu ijuru yitaye Imana nk'abandi. Afande nzagura ibindi bintu rwose.
ako afande siko gutera inda bivuna nubwo yanyibye ariko ibintu nibyanjye kandi nzagura ibindi ariko wimekura rwose none bisobanuye yuko ngomba kumureka reka mbanze mu ndamwihanira ushya ntabwo byakunda uzagera kwera